Aha. Aha. Wandaya, wandaya. Aha. Nari nje kunyara none nari mpfuye, none ndakubonye, siko nari mpfuye. N'ubu ndapfuye, ahubwo genda, genda. Wandeba? Ntabwo nakurebaga, ahubwo ndaje mbona urahari mpita mbivamo. Nyine ubwo urizanye. Oya, ntabwo ari usanze ibyo n'ubundi nayinjemo, niyama. ahubwo ndapfuye, oya. Oya, nanjye twahita dupfa ubusa. Oya. Oya, n'ubundi ushaka. Ntabwo ibyo birimo, oya. Mani mbabarira, oya, imbere nigendere, imbere nigendere. Wari uje kwinyara se njye ntabwo? Oya, ntabwo nagusanze ko nari nje kunyara. Ubundi waje, ubundi waje, ubundi wowe waje imbere. Songo, mbona wewe? Mbona wewe? Habari na ngai. Jesus! Jesus! Ariko n'ubundi tuzongera. Jesus! Oka kure wa kigabo. Runayibonye noneho bagira ngo uki bavuga ngo amaradiyo, ngo Radiyo Rwanda ngo ihora ivuga amakuru igihe cyose, uyu munsi ndayirusha. Uzi ibimbayeho ese? Yego, uri kwiruka, ubaye iki? Uzi ikintu kimbayeho? Uzi mvamuye n'umuhungu yaranyishe, nawe ngiye kunyara n'intwari zari zinyishe, ngiye nsanga arimo kunywa, yarabikoze no kukwimana. Yubwira ko nawe wabishakaga? Ntabyo nashakaga. Ubu se ntabwo wari ubikumbuye? Wapi, ni ukuri ntabwo nari mbikumbuye. Ya, wabishakaga. Ni ukuri kw'Imana do, ntabyo nari nkumbuye, ahubwo agiye yarasaze, yaranyishe neza, yaramfashe no ku ngufu. Ese iyo mwihera? Ntabwo ndetse ntabwo mbitanga, njyewe urabona ndi uwo kugitanga? Reka reka, njye ntabwo nyitanga. Ese umwihera wari kumva ikikundi, nawe mbona wabishakaga? Ntabyo. Ariko asa None se naba mbishaka nkaba nirutse? Ntabishaka, Ariko nirutse. ukujijisha. Nirutse cyane kugira ataza no kumfata. Nibyo rwose, nawe wakabije. Mwebwe nta kuru mufite, yambwiye ngo nongera kumfata ngo azanyica. Mbona tutamugoye. Ukareka kwirukanka. Oya, yambwiye ngo azanyica. Nawe genda umuhe akubwiye, singurira musize hari haruguru. Oya rwose, ari bumwihere. Mwebwe nimugende namwe mumuhe, mwese muragata. Iyo mwihera ari kuba iki? Ah, Musa. Bimeze fresh. Shani kuru kabisa. Muze rwamukamba baranyujije. Shiko, shiko. None se boy. Sawa kapo. Ni neza. Kapo. Fresh ariko. Wari warengeye se boy? Ntabwo ari neza cyane, kubera ikirere. Byagenze bite? Mvuye hariya haruguru. Bikugendekeye bite? Ntabwo mwene. Ngaho. Yewe, nagiye ngiye kugira nyine uko ngira. Oya se, tambwira ngo arukeke. Nyine kwiherera amatsiko atabizi, haje umukobwa. Wari ugiye kuri. Nawe noneho nawe yari yaje yakuze, ngeze ngo ndamufata ariruka. Ntumbwire ngo yagucitse. Yancitse, ariko nanjye ndamubwiye. Nawe byibuze n'umuti. Nawe namubwiye ati aryo ryo. Ntabwo asozongera muhure. Nimba mwahuriye hariya. N'umuntu n'umwe musahurira. Njye sinabaye idage, ariko yari afite imbaraga. Washakaga kumukubura. Yari yakubye ushaka kumukubura. Ariko yageze neza asanga imeze ngo. Mana, yari imeze nk'umunara w'ibabera. Aha, turebe. Iwe ureba, Iwe waritema. Ari hafi Imana. Mwana, yo ni amagambo yanyu. Iwe wariteye. None se mana, story tubwiye. Naritera. Ariko bya nyabyo yagucitse. Ariko haje umuntu niwe watumye nagira. Ihangane nyine, nta kundi. Reka tuguhe inkunga imwe rero. Yego. Reka tuzaye kugushakira intuze nyine. Iki? Tujye kugushakira hariya hepfo. Iki se? Ariko mureka mubwire uzajya muri gym. Tujye nyine ku ntuze hariya hepfo. Eh. Tujye kugushakira. Ikumbasi wakintu. Ikumbasi, ikumbasi. We wanjye. Iyo 100 baragaruye. 100 baragaruye ikibazo gihari. 100 nimba banagaruza uriya mukobwa nashaka Natware. Atware. natware. Mwari mugeze, mwari mugeze. Urabona? Twari turi kuzengerera gutya Nanjye aha nyine hose. Nanjye ubu nari nkasemo muri karitsiye, ngiye kureba Karaveri hano. Karave. Wa muhungu we hano. Wa muhungu wa Yohana niwe nari ngiye kureba, hari gahunda twari dufitanye, nuko ari aka kabazo nari nako niko kantindije. Si ahubwo akapo reka Ntari nongere bijya kureba kwa Karaveri. Karaveri, ntari bituri kumwe. Hari igihe aza kundeba ukuntu yangenza. Mumbwe mwawe mukanya ndamushaka. Akira ntari nanjye reka murebe kabisa. Gusa nyine Ariko uze kugira ndababaye. kari akantu k'intuza nyine ndagutamo. Ndababaye. Nashese nanjye, nashese nanjye, nashese we kudashese nanjye nashese. Nujya ntabwo uwo munsi ndi buze iwanyu, nanjye nujya ntabwo ndi bukubwire. Ariko namwe murasetsa, twebwe ko mutari kudushyiramo. Mwebwe se mwashese ndafasha mukine vuba ahubwo. Mukine vuba ahubwo natwe babiri tujye. Ahubwo reka nimba uwanduye ntabwo nzi iwanyu. Niba ari n'ibyo ngibyo natwe turajyamo dukine, turabikura. Mureke natwe dukine. Natwe mureke dukine. Inkonji twebwe se nta maboko dufite? Ariko uyu mukobwa mbanza, wowe uri ibici wa mukobwa we. Turashize none. Njye se ndi uwo kwanika, turakina nawe washeze. Ari gukina nkaho yabyigiye. Nzamwite papa awa ko numva utoroshye wa mukobwa. Mugiye gukina mwebwe muvemo, mwebwe nimuvemo, njye ndakinisha utubuye mwashese. It was at this moment he knew. Ntabwo twamushyiramo. Aha muri gukinira ni kwa ba nyoko. Twese ni kwa ba nyoko. Okay, nimba mudashaka ko dukinana, njye mbafitiye inkuru. Uri mugaho yivuga. Nawe yivuge dupfe. Reka nze mbabwire. Kaduce akabonye utubwire. Muvuga ngo amaradiyo agenda avuga amakuru buri saha adasimburana ukajya. Kandi amaradiyo ni ayo kwa Reka mbabwire inkuru y'umunsi. Njye niboneye umuntu afata undi ku ngufu woshya Ariko aho ibyo bibaho bitabaho. Ntabwo. Yewe umuntu yigiriye kunyara, urareba umuntu ari kunyara akigira gutya, uri kumva undi nawe baraje amanura gutya, mbona aratangiye kumurira woshya ruhaya mwana ku manywa. Njye narebye ndumirwa. Njye ndakubwiye ngo uwo muhungu njye ndamwiziye neza, ise wabo, nyina wabo, nyoko wabo na shangazi na kira shangazi na shangazi wabo, njye namwiboneye neza. Twaraniganye no mu irerero. Bari kubajyana kuri polisi. Urakuze. Bari bari hehe? Ubwo turumva nawe wabibonye ukabishaka iki kintu kiri kutubeshya. Ibyo ntabwo bikibaho mu Rwanda rwa Kagame. Ubwo reka twigendere. Yego, ibyo byo byaba ari Bashiki banyu nibo bakurikiyeho sha. Naheshe mwana. Bazabatera amada, bazabyara abana. Ngaho mubwire yaje. Harya wowe ngo wanze gukurikira abandi ngo urashaka inkuru zawe? Ndazishaka cyane. Wicare nk'utemo se. Ngaho zimbwire nicaye. Ushaka kumenya uko byagenze se? Ndabishaka. Ni ukuvuga ngo yaje akimara kuza agize undi nawe.